nziza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umunyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Ambasaderi w'u Rwanda mu muryango w'abibumbye Gatete Claveri yawusabye kuvugurura uburyo ukoresha mu kwandika raporo y'impuguke ku mutekano w'Uburasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo aho mu karere ka Muhanga Nyirabigirimana Marie w'imyaka 61 y'amavuko avuga ko yatejwe icyamunara ku karengane none akabashize icyumweru arara hanze makuru yacu turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho Minisiteri y'itangazamakuru muri Somalia yatangaje ko mu gikorwa igisirikare cyafatanyijemo n'ingabo za Amerika bishe abaterabwoba bagira ku ijana ba Al-Shabaab Yo burambuye mbiye kushyizwaho nanjye Marie Parnyuru ndetse na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube aho tuba turi live makuru yacu ku buryo burambuye katuhere kuri nkuru aho ambasaderi w'u Rwanda umuryango w'abibumbye Gatete Claveri yasabye kuvugurura uburyo ukoresha mu kwandika raporo y'impuguke ku mutekano w'Uburasirazuba bwa Repubulika iharanira demokrasi ya Congo aho yabitangaje mu nama y'akanama karoni gashinzwe umutekano yagarukaga kuri raporo iherutse y'impuguke za Loni ku mutekano mu Burasirazuba bwa Congo raporo rero yanenzwe n'u Rwanda ivuga ko ingabo zarwo ziri muri Repubulika ya Demokrasi ya Congo kandi rufasha umutwe wa M23 ibintu u Rwanda rwamaganiye kuri ni nayo rero igaragaramo imikoranire ya FDL na Leta ya Congo mufatanye bugamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda aho rero raporo y'izi mpuguke yanenzwe hagendeye ku makuru menshi atari yo nk'aho bamwe mu bayiha makuru hari abagize FDL ari naho rero bagiye bagaragaza ko bavuganye n'abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo nyamara amazina yabo ngo akaba atazwi ambasaderi Gatete rero yasabye ko imikorere y'izo mpuguke ihinduka zigashyira imbaraga mu gukora raporo ishinzwe amakuru y'ukuri kandi yizewe ambasaderi Gatete yavuze ko Congo ikomeje kwinjiza abagize FDL mu gisirikare cya leta kugira ngo uwo mugambi ugerweho nk'uko rero maze hafi imyaka ibiri umeze nabi hagati y'u Rwanda na Repubulika iharanira demokarasi ya Congo nyuma y'uko M23 yubuye imirwano isaba leta ya Congo gushyira ibikorwa bemeranyije mu mwaka wa 2013 Amakuru yacu reka tuyakomereze mu karere ka Muhanga aho umuturage witwa Nyirabigirimana Marie w'imyaka 61 y'amavuko avuga ko yaterejwe icyamunara aho kuri ubu ngo abayeho arara hanze aho avuga ko asaba inzego zitandukanye kuba zamurenganura Amahoro Samson arakomeza Umukecuru witwa Nyirahabimana Maria uri mu kigero cy'imyaka 61 y'amavuko avuga ko ngo yaterejwe inzu ye cyamunara ku karengane none hashize icyumweru uyu mukecuru arara hanze akavuga ko ngo azahava ari uko inzego z'ubutabera zimurenganuye ahagana saa mbiri za ninjoro umunyamakuru wa BTN TV yagiye mu mudugudu wa Nyarucyamo ya kabiri aho Nyirahabimana Maria acumbitse mu gashitingi wo yirarira hanze n'amatungo ye magufi uyu mukecuru avuga ko ngo kugira ngo aterezwe cyamunara intandaro ye ngo yaturutse ku mugabo we batigeze basezerana byemewe n'amategeko witwa Kayitare Deo Garatiasi kuko ngo babyaranye abana batatu nyamara ngo babiri batoya muri bo baza kwitaba Imana haza gusigara umwe kwa cyatangiye ni umugabo twabyaranye abana twa Kayitare Deo Garatiasi noneho ba bana bonye urugo rumaze gukomera arangirukana abana ndagenda ndabicarana iwacu ndabarera njyenyine ariko igihe kiza kugera bakuze ndabamuzanira abahubunani maze kubaho umunani wa munani barawundagiza nk'umubyeyi wabo wabareze ngo igihe bazawukenerera zawubasubiza nyuma ariko ngo uyu mubyeyi yaje gutandukana n'uyu mugabo kubera ko ngo babanaga mu buryo butemewe n'amategeko nyamara avuga ko ngo yemeye guha abana umunani babyaranye ubu arimo na Habimana Emmanuel waguye mu gihugu cya Uganda aho yakorera avuga ko ngo yaje kujya kugurisha isambu kugira ngo abashe kubona amafaranga yo kujya gushyingura uyu mwana baga mu gihugu cya Uganda agarutse umugabo witwa Kayitare atangira kumurega mu bunzi ndetse no mu rukiko rw'ibanze ngo yitwaje kuyunya kwigendera fuye hari umwana asize ngo bityo ko agomba kuzungura umunani se yasize
Nyamara umukecuru avuga ko ngo Habimana yapfuye ari ingaragu, uyu mwana ngo ari kumwitirira ari baringa, kuko ngo atigeze agaragara no mu rubanza baburana. Nyamara ngo umwanzuro w'urubanza wasohotse uvuga ko ngo uyu mukecuru atsinzwe kandi ngo agomba gusubiza amafaranga umugabo witwa Kayitari yagurishije isambu. Nyamara uyu mukecuru nagaragaza ko ngo mbere y'ukaterezwa cyamunara yabanje kwandikira urwego rw'umuvunyi rumusubiza ko ngo agomba kwandikira urukiko rwisumbuye rwa Muhanga. Arabikora ariko ntiyahabwa igisubizo. Rodo aba bana ni babiri, umwe aza gupfa witwa Habimana Emmanuel yaguye mu gihugu cya Uganda. Rodo biba ngombwa ko ngurisha ka karima ngo boditike nge gushyingura, dore ko se Kayitare yaramaze kuntererana yaze ko tujya gushyingura umwana wacu, kandi uwo murima gugurisha n'ubundi wari uri mu maboko yanjye ngo namugurishirije umunani w'umwana. Noneho abuzi rero b'umurenge nihuse uko barukijije bananirwa kujya ku cyatubye uwo murima ugurishwa, ahubwo ntungurwa no kumva bavuga ngo uwo murima wambuwe piyo wawuguze ngo ujye mu maboko ya Kayitare ngo awuragirire umwana wasizwe na Habimana Emmanuel, kandi uwo mwana utazwi utazi naho azaza aturuka ngo igihe azazira cyose ngo uwo munani wazawumo. Najuririye nyine n'urukiko rwa Ruhango rukora Busasamana na rwo rukemeza ngo uwo umwanzuro w'abunzi uhawe agaciro mu ngingo zawo zose. Bigaragare ko ikibazo cyanjye kitigeze gisuzumwa, ahubwo bagendeye ku by'abunzi, kandi namaze no kumenya ko abunzi badafite uburenganzira bwo kwemeza umwana. Nandikiye urwego rw'umuvunyi, washubije ko niba afite ibimenyetso byerekana ko uwo mwana wacu Habimana Emmanuel ntaho yabyaye, koko nta hantu afite umwana, ngomba gutanga ibimenyetso bigaragara ko uwo mwana wacu yapfuye atabyaye. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku munongo wa telefone avugisha umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitari Jacqueline, maze avuga ku kibazo cyo gutereza cyamunara imitungo y'uyu mukecuru batari bakizi, cyane ko ngo yaburaniye mu karere ka Ruhango. Gusa uyu muyobozi avuga ko ngo iyo urubanza rumaze gusomwa hagatezwa kashe mu ruza urubanza ruba rwabaye itegeko, kandi ngo ibikuye muri uyu mwanzuro bikwiye kubahirizwa. Urumva inkuru nayo yibwiwe na urubanza rwabereye mu Ruhango ntabwo twarumenye, byageze Muhanga ari uko bigeze mu cyamunara, ndetse na executive w'umurenge nza kumutakinga najya yajya kumusura tuvuga ngo natuzanire dokima tuzirebe. Twavuga ko yandikiye ngo urukiko rw'ibanze, afite n'izindi nyandiko yandikiye inzego zinyuranye cyane cyane zo muri Ruhango. Ndababwira ngo anzanire izo nyandiko tuzisome tuzirebe, tumenye urwego twagira icyo tubaza kuri dosiye. Ariko nanjye nifuza gusoma dokima ze kugira ngo tumugire inama ishingiye ku byabaye, ariko turebe niba hari amategeko atarubahirijwe tumenye icyo tumufasha mu by'ukuri. Mukecuru Nyirabigirimana Maria usibye kurara hanze ni n'ahatekera akafatira ifunguro rya saa sita ndetse n'irya nijoro. Ibi biteye impungenge ku bayobozi baramutse badafashe umwanzuro wo kuwamukura ngo bamushakiraho kuba, kuko uyu mukecuru ashobora kuhandura indwara iterwa n'imbeho ya nijoro ndetse n'izuba ryo muri iyi mpeshyi, cyangwa se abagizi banabi bakahamwicira. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, aha nindi mu mudugudu wa Nyarucyamu ya kabiri, ndi mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Amakuru ya BTN TV dukomereje hanze y'u Rwanda, aho tugiye kwihera mu gihugu cya Somalia, aho Minisiteri y'itangazamakuru muri icyo gihugu yatangaje ko mu gikorwa igisirikare cyafatanyijemo n'ingabo za Amerika bishe abaterabwoba bagera ku ijana ba Al-Shabab kuri wa gatatu ushize mu gihugu rwagati, barimo rero abayobozi barindwi bo mu rwego rwo hejuru. Igisirikare cya Somalia ku nkunga y'ingabo za Amerika zagabye rero ibitero by'indege no ku butaka hafi y'imidugudu ya Galba
ya Gadiban mu gitero rero mu gitondo cya kare igisirikare cya Somalia cyishe nibura abaterabwoba 30 ba Al-Shabab bari muri abayobozi bakuru mu gikorwa cya gisirikare nko bitangazwa na Anadolu Agency dukesha iyi nkuru isangazo rivuga ko iki gikorwa kiri mu rwego rw'ibikorwa bisanzwe aho ibyavuba habiruka byabereye Ibadbadi na Wid Malo bihitana abaterabwoba basaga 70. Nyakomeje n'amakuru yacu ari kuvugwa hanze y'u Rwanda abantu 20 bakomerekeye mu iraswa ry'ibisasu bya misile muri Ukraine bikozwe n'Uburusiya ndetse ibindi bikorwa remezo birangirika nk'uko byatangajwe n'inzego z'umutekano za Ukraine kuri 20 Nyakanga 2023 ibyo bisasu rero byarashwe mu ijoro ryo mu mijyi muri ijoro mu mijyi ya Mykolaiv na Odessa nyuma y'uko Uburusiya buhaye gasopo Ukraine buvuga ko hari ubwato bwa sat icyambo ugiherere ku nyanja y'umukara ya Ukraine. Ibiro n'amakuru Reuters dukesha inkuru byatangaje ko Minisiteri y'agateganyo Minisitiri w'agateganyo ushinzwe iterambere ry'ibikorwa remezo yarasobanuye ko ubwo bwato hari ubwa Romania bwari butwaye ingano. Ukraine n'Uburusiya biri mu bihugu bya mbere ku isi byohereza mu mahanga umusaruro w'ingano, ibikomeza rero kugora amahanga kuzikura muri ibyo bihugu. Kuva muri Gashyantare 2022 ubwo Uburusiya bwatangiye gizaga intambara kuri Ukraine. Perezida rero wa Ukraine Vladimir Zelensky yatangaje ko kuri inshuro Uburusiya bwateye ibisasu bya misile biremereye birimo byifashishwa mu guhanura ibyo gajuro. Nkuko bimenyere muri amakuru tubagezaho imwe byaranze uyu munsi mu mateka, uyu munsi akaba ari tariki ya 20 Nyakanga, akaba ari umunsi wa 2022, akaba asigaye iminsi igera ku 163 kugira ngo umwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Imwe byaranze uyu munsi mu mateka rero, umwaka wa 1810 abaturage ba Bogota muri New Granada batangaje ko bibohoye ubukoloni bwa Espagne. Mu mwaka wa 1863 British Columbia n'intara iherereye muri Ingerazuba bwa Canada yihuje n'icyo igihugu. Mu mwaka w'1951 umwami Abdullah wa mbere wa Jordan yiciwe muri Palestina mu masengesho kuwa gatanu yari yagiriye i Yerusalemu. Mu mwaka w'1959 ho umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi mu bijyanye n'ubufatanye by'ubukungu wimwe bufatanye na Espagne. Mwaka wa 1968 ho hashinzwe Special Olympics, imikino ihuza imbaga nyamwinshi y'abakuru n'abato by'umwihariko abafite ubumuga butandukanye. Reka dukomereza amakuru yacu. Mu murenge wa Munyaga mu karere ka Rwamagana aho abaturage basaga 53 bari ku miti bitewe ngo n'ikigage banyweye ku muturanyi bikekwa ko baba bahumanyijwe. Mu mashanwa ya Fulgence ni mu mudugudu wa Rwimbogo akagari ka Kaduha umurenge wa Munyaga mu karere ka Rwamagana aho abasaga 53 bajyanwe mu bitaro nyuma yo kwitabira ibirori ku muturanyi bakanywa ikigage, nyuma bose bagahita batangira kugira ibibazo mu mubiri birimo no gucibwamo. Aya makuru ageze ku buyobozi bw'inzego z'ibanze bakaba barihutiye kwita ku barwayi bahereye aho bari mu ngo, kimwe mu cyatumye batagera kwa muganga banegekaye cyangwa ngo barembe cyane. Nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Munyaga Mukashyaka Chantal yabitangarije umunyamakuru wa BTN TV, aboneraho no kugira inama abaturage yo kurushaho kugira isuku mu gihe bari gutegura ibintu nk'ibi birimo n'ikigage. Urabona ibintu byose bikora fermentation, iyo bihuye n'ikintu kidasanzwe bishobora gukora ikintu kimeze nk'uburozi. Urabona nk'amasaka hari igihe baba barayahungije umuti wica udukoko. Mu kubiteka rero iyo bibeshye ntibishye cyane, hari igihe uriya muti ubwawo uhita ukora uburozi bihuye niyo n'uwo musemburo wabyo. Uzi ko amasaka agira ububasha bwo guhindura ibintu nka kumwe bayashyira mu mutobe bikaba urwagwa. Bikunze rero kubaho kuri bira bintu byose bihindura. Akenshi usanga ari nk'imiti baba barahungije. Buriya iriya ndwara yo gucibwamo ishobora kwica umuntu mu gihe gito.
baratwara bataye bavuga kuko twatangiye kubavurira mu ngo tukigerayo no kuvuga nkimara kumenya amakuru nge nahise ntwara abaganga ntabwo twategereje ko abantu baza kwa muganga ahubwo twese dufata ibikoresho by'ibanze n'imiti tujya mu ngo za dutangira kubavura bakiri mu ngo hanyuma babasha gufata agatege tubazana kwa muganga twatanze inama yo kwitwararika mu birebana n'ibintu biribwa binyobwa iya miti dukoresha mu buhinzi yica udukoko ntikwiye kugeraho ihurira n'iby'abantu barya cyangwa banywa ni mu gihe bagiye kubirya cyangwa kubinywa bagomba kubanza kubisukura bihagije naho ubundi ibisubizo nyabyo byo tuzabihabwa na n'ikigo gishinzwe kubipima kuko batwaye isambu iyo ni assumption nuko tubikeka ariko ntabwo tubifitiye gihamya buri ikigo kibishinzwe kizaduha amakuru nyayo nyuma y'uko bagejejwe kwa muganga bakaba barahise bitabwaho aho kuri ubu abenshi muri bo bamaze gusezererwa basubira mu ngo ni mu gihe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ruri gukora iperereza ndetse hakaba harafashwe ubushera buke kugira ngo bajye gusuzuma hamenyekane icyatumye buteza uburwayi abaturage benshi Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Munyaga mu karere ka Rwamagana ho mu ntara y'Iburasirazuba Eka mbashimwe mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdinand waruri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngiyewe de Marie Porne y'inkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye